Hey bro, ushobora kubyaza umusaruro AI nyine, ukayikoresha nk'umupro nyine, ukaba urenze kuri AI. So niba ushaka kubyaza umusaruro AI, dore trick ya mbere. Trick ya mbere, wirinda kujya mu ma AI menshi menshi cyane. Ushaka AI imwe umasteringa, ukayibyaza umusaruro kweri kweri, ukaba uyizi neza, uzi intenge zayo, uzi uburyo uyipromptinga, uzi uburyo uyivugisha, uzi uburyo mukorana neza. Iyo umaze kuyimenya, bita ko biguha skills n'inararibonye yo gukoresha izindi AI. Buriya ama AI hafi ya yose aba akora mu buryo bujya kumera kimwe. Niyo mpamvu iyo uzi imwe neza cyane, izindi kuzikoresha biroroha, biroroha cyane. Hari ama AI y'ingenzi ugomba kuzi, harimo ChatGPT, Gemini, Copilot ya Microsoft. Ariko njyewe iyo nakugiraho inama wa masteringa ni ChatGPT. Numara kumenya gukoresha neza ChatGPT, ndagira ngo nkubwire ko izindi AI zizakorohera kuzikoresha. Uyu ni Teacher Sam, ukomeza gukurikirana. Utibagirwe gukora subscribe, utibagirwe no gusharinga. Kandi niba ukeneye website y'ubwenge, ntiwibagirwe kuza ngo tugufashe kubaka website nziza cyane. Ciao ciao.